twigeze no kuvuga ngo ntabwo dushaka ko Rwema azajya sesengura kese y'umuntu ngo abacamanza ngo bazinduka bareba ngo uko Rwema yavuze ngo akaba ariko bahita bakatira umuntu bakahavana igihano kiremereye kubera rya kosa ry'umukobwa wa Ndimbati umbwiye byo gufata ibintu nkibyoroshye kandi ari ibintu bikomeye muri macyura muninga njye mbasetsa rwose ntabwo Fridaus ari uri mu rukiko ngo azasaba imbabazi yewe igihe cyose azagerayo we yavuga ko ikize ntabwo azajya yereka Fridaus harano yivuga ati kandi njyewe nubwambere nari ndyamanye n'umugabo ngana kuri yabivuze se yego none se kucyabambere hose na twanarije iryo jambo badafunze wa ndibuka ari comment imwe yavuze ngo iryo mutera urumva yamabuye yari menshi hari iryo nta mutera ariko hari iryo mutera yego ku myaka afite kuba tazi kwitegura ikibi kirusha ibindi kuremera cyamubaho ubwe kikaba no ku muryango we Ndimbati afite 99% cyo guhamwa n'icyaha ashoboye kwerekana koko yaryamanye na Fridaus akamutera inda ku itariki 6 z'ukwa mbere ya buretse utihuta cyane mu mboni zanjye kandi Fridaus aze avugisha kwa kuri mwavugaga mushaka kwavugisha ntabwo aherukana na Ndimbati ku munsi yamuteye inda gusa nakureze mu rukiko akurenganya nyuma bikazagaruka ko bikazagaragara ko akurenganyije ubishatse uramurega hanyuma gahanishwa ibihano bingana nibyo wahanishije cyangwa si byo wasabirwaga bitabujije indishyi z'akababaro zakwiyongeraho abantu rero birwa bahubukira birukanka ngo bagiye kuri libu bagiye kuri libu kandi bazi neza ko bari kubeshyera abantu mwitonde ntabwo muzi ibyo mukina nabyo nuko abantu nyine bataza amategeko wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye iyo ni Swatas ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3 amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi ukagaruza ayo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60% tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513 Tatu. Swatas in your services. Gasaro TV. Urakoze cyane. Hanyuma nakubwiraga mu minsi yashize nakoranye n'umukobwa Ndimbati ikiganiro. Mukobwa w'inyawe ariko apana ibi ngi byo kuvuga ngo ndi nk'umukobwa we. Ubugiye bigiye kwimukira ibyo yakubwiye byose. Bigiye kwimukira muri wowe nibyo byiza none ubu ngiye kuvugana n'umukobwa wa Ndimbati through you ati ngiye kwa papa ngarambaye rose n'isaha ntago ndabyakira byarananiye kubyakira ari na mpamvu n'uyu munsi nashaka kugimageragere we ntabwo yajyaje bamwe bamutera amabuye ati genda usure sko uri kigwari donc ubona ko bamuciriye iteka ko atarasura papa we nk'umubyeyi cyumva gute ntabwo namutera amabuye njyewe nabanza mpita njya mu nkweto yambaye nkabyumva biragoye kwakira ikintu nk'icyo ubundi abakobwa baba baratetejwe na ba papa babo cyane sino gutetejwa gusa nabo ubwabo baba bakunda base cyane kandi Ndimbati ntabwo akunzwe n'urubyaro rwe gusa urazi ko na societe yari imukunze mbere yuko ibi byose biba mbere yuko agera hariya urazi ko abantu bahagurutse ari benshi wavuga ko Ndimbati bazamufunga none ukaba ufite ingorane cyane cyane ngewe kuko hari ukuntu namwitaga nashaka gusubiramo sibyo kuko byararangiye uriya mukobwa rero nawe buriya yarazi ngo papa ejo azata nawe yaravuze ati rwose numvaga ari imikino bizageza igihe agataha none mbona ibintu byarakomeye koko
rero icyo namubwira nawe nkakubwira kuko nawe hari ukuntu wumvaga rwose uri ku ruhande rwa Ndimbati cyane njye namunjye ku ruhande rwa ariko nta nuwo mbyanera amabuye ni ku gutekereza ari yego yarakosheje ariko urundi ruhande tukanareba njye nago ndebera rwese sinzi ukuntu nduteye turebera se kuvuze ngo yarakosheje nuko nakubwiraga njye simbihakana ariko nitukarebere ibibi by'umuntu njye njyango ndakubwira abantu mu bibi gusa uyagira n'uruhande rwiza yes yewe niba nkosheje umuntu nicyo kintu abantu tubura mitancirwa yiteka Sandra ibise nawe yabibamo ese biyabikora ese nawe yafungwe ese nawe iki bya bintu najyaga mbaha niba nabagezaga ibiganiro mwakundaga byose muhita mubitesha agaciro mukerekana ko uruhande rubi ari rwo rugomba kuganza rero nge navugaga nubwo ari mubi ariko hari ni byiza yakoze nuko navugaga ngewe ariko wize muri primaire imibare ibintu bitaga mara narayeze nge kukubwira mara ya karindwi niturangiza hari cyo ndi bukubwira sibyo mara ya karindwi ndayikunda nkunda kuyibwira abantu karindwi rimwe ni karindwi karindwi kabiri ni icumi karindwi gat ni wowe nshaka kunkurikira kuko bariya bo baraza gukurikira ikiganiro nyine karindwi rimwe ni karindwi karindwi kabiri ni icumi karindwi gatatu ni makumyabiri na rimwe karindwi kane ni makumyabiri n'umunani karindwi gatanu ni mirongo itatu na gatanu karindwi gatandatu ni mirongo ine na kabiri karindwi karindwi ni mirongo ine n'icyenda karindwi umunani ni mirongo itandatu na gatatu karindwi umunani ni mirongo itanu na gatandatu karindwi icyenda ni mirongo itandatu na gatatu karindwi icumi ni mirongo irindwi wayumvise hari ikibazo ugize ngaho kimbwiye karindwi kabiri karindwi kabiri ni iki wavuze ko ari icumi nyine ntabwo ari byose nuko biterwa n'imiko nuko umuntu abara gusa tugende kuri mara ntabwo ari byo ntabwo ari byo abantu benshi rero aho kumpembera ko nagize icyenda ku icumi bangahe abantu benshi aho kumpembera ko muri iyo mara nagize icyenda ku icumi byose byose bampa ahubwo zeru kuko nishe karindwi kabiri yego nicyo kibazo gikomeye cyane nyine ni ikibazo uko niko abantu bateye niko duteye ariko sibyo nta kibazo uko niko abantu bateye nushaka ko bahinduka bizaba mwisi nshya itariye abahindutse bazaba mwisi nshya yego naho muri iyo niyo mpamvu iyo bari kunuka ukavuga ngo urasiba comment ndakubuza reka kugira ngo mbuwondiwe uyu munsi nkozwe na bariya bose ndabakeneye kugira ngo ntere intambwe y'ejo hazaza cyane sibyo ndabyemera bariya rero nubwo baba benshi gute turabakeneye yego kugira ngo dushobore kubaho umunsi uzaza nibo badusunika yego icya kabiri imigisha yose bari bagenewe niryo banga mutari muzi imigisha yose bari bagenewe kubera urwango n'ishyari cyangwa n'izindi mpamvu bafite badufitiye Imana irayibambura ikazi kongera ku yindi tugenewe yego iyo mpamvu duhora hehe tutera intambwe kubasubira inyuma yego icyakabateje imbere Imana yakibambuye igitega mu nzira nyuramo nacyo ndagitwara yego sibyo muri iyi kuri iyi mihanda uzatinya ikintu ngiye kukubwira ibitekerezo biba mu mutwe w'umuntu ubundi ni we muntu yego umuntu ntabwo ari iyi housing kitureba inyuma oya ibimurimo ni we muntu rero iyo utabasha gukontrola mind yawe yego akaba ari yo igukontrola mind yawe igukontroye ni wo mwanzi mubi ngewe ntinya urumva umwanzi mubi ni mind ikontrola nyirayo ariko iyo nyirayo ashobora kuyikontrola gukontrola ibitekerezo bikurimo ukabikontrola bya bitekerezo bihinduka inshuti yawe bikagenda bikurema bikurema biguhindura undi
niyo mpamvu njyewe ntatinyuka kwandika comment hazaza indi zose ugenda ubona ziciraho abantu iteka oya hanyuma ariko bavuga ko njyewe ncurubanza no that is analysis bigeze no kuvuga ngo ntabwo dushaka ko rwema zajya sesengura kese y'umuntu ngo abacamanza ngo bazinduka bareba ngo uko rwema yavuze ngo akaba ariko bahita bakatira umuntu no no biranashoboka ko bataba banageza ahangaha rwose ni nayo mpamvu mbasaba ngo tujye dusesengura ahubwo urubanza rwabaye ahubwo tuvuge ngo kuki rwabaye kuriya ntirube gutya nibyo byiza aho kugira ngo wa mugani ibintu byitirirwe ko urubanza rucirirwa kuri social media ariko byanze bikunze njyewe umbwira icyo wakoze ubundi buryo bwiza bwo kugira ngo uce mu kibazo neza reba umujyanama wawe abenshi ntawe bagira buri muntu wese hari abantu akwiriye kugira mu buzima bwe ukwiriye kugira umujyanama mu mategeko urumva bityo mbere yo gukora ikintu cyangwa wanagikoze ukamwisunga kugira ngo mubiganireho ntacyo muhishe abone yakugira inama yego buri muntu rero nkuko akwiriye kugira umujyanama mu mategeko akwiriye no kugira umujyanama mu buzima mu by'amafaranga mu by'ubutunzi mu by'umutungo financial advisor sibyo ari we benshi mbere yewe ari we benshi nange mbere yewe ukwiriye no kugira umuganga ukuvura ari indwara zisanzwe ukagira n'umuganga mu by'imirire bibaye na ngombwa ukongeraho n'uwa siporo ibyo bintu byose rero abantu benshi bibuka kubigira ari uko ikibazo kivutse bageze mu kaga bakwambitsa amapingu kwibuka ko ukwiriye kugira umwavoka no ugomba kuba umufite already sibyo ukwiriye kuba umufite akaza iyaje rero mukwiriye kuganira ibintu byose uko byagenze akakwereka uko urubanza rwawe rugomba kumera kugira ngo uhave amahoro cyangwa nutahave amahoro byibura uhave ku gihano giciriritse gito kurusha ibindi benshi rero bahavanwa n'igihano kiremereye kubera ryakosa ryo kutagira umujyanama mu mategeko bakahavana igihano kiremereye kubera ryakosa ry'umukobwa wa ndimbati umbwiye byo gufata ibintu nkibyoroshye kandi ari ibintu bikomeye muri make uramunenga kuri icyo ku myaka 21 hejuru aruta Firdaus urakoze hari akantu komoje ikibazo cyanyuma tunasoza mu kiganiro cyanjye simuremeye kuko kirahari yaravuze ati sando ngiwe ndabizi neza Firdaus yanywaga inzoga ntariko icyambabaje papa yego nimba kuko ibyo yakoze ari byo azasaba imbabazi avuge ko yakosheje ati nange simushyigikiye atariko nabo azazisabira he kereka kuri iyi mihanda oya mu rukiko nabwo mu rukiko sazajya yo ryari ibyemburansetsa rwose ntabwo Firdaus ari buri mu rukiko ngo azasaba imbabazi wewe igihe cyose azagerayo we yavuga ko iki se ntabwo azajya yereka Firdaus ntabwo azajya mu rukiko oya ndavuga papa we papa uwo mukobwa ndimbati nyine eh we yaravuze ati nimba koko ibyo papa yakoze akamusambanya n'umwana azasaba imbabazi ati ko twebwe twe tubizi ko abo bana bahari atariko nanone cyambabaje kurenza nuko Firdaus yabeshye katanywaga inzoga kandi tubizi neza akayazinywaga buretse bw'icya kabiri yarivugiye mu kanwa ke ndi kubireba neza ubundi kubireba gutya niyo na oya buretse ntabwo ari icyo ndi kuvuga ndi kuvuga icyatumye tumumenya mu kiganiro cyatumye tumumenya Firdaus harano yivugiye ati kandi njyewe nubwa mbere nari ndyamanye n'umugabo ngana kuri yabivuze se yego none se kucyabambere hose twanarije iryo jambo badafunze kucyabambere ye badafunze kuba aririnze
baririnze guteze guteze wenda bakoresha gakingirizo n'urugero ku mwana ntabwo bibaho se twavuga none se nandimbati nawe byamenyekanye kuko havuye mabane yes iyo batavamo se uyu munsi byaje ndimbati ari kubihakana kuko noneho nta n'ikimenyetso na kimwe cyari kuboneka sibyo ikintu nyine niyo mpamvu erega ninge muntu wadutse watumye ibintu bikwira njyewe ndi kwamagana ibi bintu byaje kuri social media nibyo koko ndimbati yagombaga guhanwa ariko ntaregwe kuri social media umuntu wese wagize ikibazo n'inshingano z'umunyarwanda wamenye ko hakozwe icyaha yagombaga kujya mu nzego zibishinzwe ariho kuri RIB sibyo agatanga icyo kirego kandi ndimbati yari gutabwa muri yombi koko akaryozwa icyaha n'ingaruka zacyo yakoze rero kubizana hanga cyashenya abantu benshi arashinjwa guha umwana inzoga kandi kiramuhama ntabihakana icyambere arabyemera sibyo maze kubyemera ariko uwo mwana yari asanzwe anywa inzoga kuki abazi muhaye mbere n'utubari yanyweragamo mbere hose batafunze oyo yavuze ko arubwa mbere yaranywe inzoga ni nakubwiye ko mbere yo kuvuga ikintu urakivuga ariko nge mbifata nk'amagambo gusa iyo ntaragenzura ikitavuzwe okay eh none ikitavuzwe nasanze muri make ni wateribuye umukobwa ndimbati wavuze ko Fildaus yanywaga inzoga ntabwo nari mutera kuko hari wa ndibuka ari comment imwe yavuze ngo iryo mutera urumva ya mabuye yari menshi hari iryo nta muteye ariko hari iryo mutera yego ku myaka afite kuba tazi kwitegura ikibi kirusha ibindi kuremera cyamubaho ubwe kikaba no ku muryango we hanyuma iryo utamutera icyo nta mutera ni utumaze ko twa ni wowe urivuze mbere ati noneho wowe ntumutera ibuye kuba avuga yuko Fridaus yanywaga inzoga impamvu hari wanditse comment ati ibyo ni ugusebanya washyanuwe turi kumusebya kuko we yivugiye ko ari papa wazimuhaye bwa mbere byose rero ni amagambo igihe facts zitaragaragara bihinduka amagambo gusa facts zitaraboneka kereka mu rubanza sibyo mu rubanza rw'iremezo mu mizi ibyo byose niho bizamenyekanira sibyo kandi kugeza uyu munsi ndimbati afite 99% cyo guhamwa n'icyaha kubera bari abantu 99% rimwe se ryo rirajya he ni 100% kubera bari abantu yabo badahari kwari kureba ukundi tubisesengura nicyo kimenyetso kimuhamye icyaha kandi igihano kuri kiriya cyaha igihano cyoroheje ni imyaka 20 mu kiganiro rero wagiranye na Fridaus nakubwiye kumwimurira muri wowe ubu ndi kukwitegereza ibyo ntabwo witeguye kubyakira already kandi ku minsi y'icumi igana hirya biri hafi kuza kuko ubu ngubu urubanza rwamaze guhabwa itariki byanze bikunze urubanza mu mizi bazaburana ku byaha bibiri nibyo byasigaye mu byo yakekwagaho icyaha cyo gusambanya umwana utaruzuza imyaka umwana nyine utaruzuza imyaka uri umwana urumva wongeyeho ibitari ngombwa kongera gusambanya umwana nibyo gihanishwa igihano gikomeye kigufi gitoya gishoboka ni imyaka 20 ikinini kurusha ibindi ni 25 sibyo yego kugeza ubu rero ndimbati biracyashoboka ko ahabwa igihano gitoya kurusha icyo ate rero kugenda kemera icyaha akanabisabira iki imbabazi kubera iki kugeza ubu ntaragezwe imbere y'urukiko yego sibyo
Ndimbati ntabwo aragezwe imbere y'urukiko aregwa noneho ibyaha akekwaho n'ubushinjacyaha. Bya bindi byose byabaye byitwa detention provisoire. Gufungwa by'agateganyo cyangwa gufungurwa by'agateganyo. Yego. Ubushinjacyaha bushaka kufungwa wowe uti oya ndanze ndashaka kuba ndi hanze. Sibyo? Nibyo byabaye gusa. Naho iby'icyaha mu mizi ntibiraba. Hanyuma kuba bari yabana bahari. Kuba bari yabana bahari nicyo kizamukoraho. Keretse ashoboye nkuko yabyivugiye kandi atazongera kubihindura ngo bikunde. Ashoboye kwerekana koko yaryamanye na Fridausa akamutera inda ku itariki 6 z'ukwa mbere. Ya. Uretse. Utihuta cyane. Mu mboni zanje kandi Fridausa aze avugisha kwa kuri mwavugaga mushaka kwavugisha. Ntabwo aherukana na Ndimbati ku munsi yamuteye inda gusa. Nkurikije ibyo Ndimbati yarasanzwe akina. Urumva? Nkurikije uko yagiye amwimura amukodeshereza inzu hirya no hino. Sibyo? Yego. Bashwanye nyuma wafashwe ku ngufu nk'uko byitwa cyangwa ugasambanywa uhita ujya kurega. Uri kunyumva? Nawe Gasaro uremerewe. Sibyo? Nganura icya ku myaka 50 umuntu akagufata ku ngufu cyangwa akagusambanya ku gahato ujya kurega ntabwo urindira ngo hashira imyaka 2 gusa biremewe niyo hashira 10 kuko kiriya cyaha ntikigira gute ntigisaza ariko umenye ko umunsi uri kurengaho n'undi mwaka urengaho ibimenyetso byo birigira gute birasaza kandi bikaburirwa iki irengero none bari abantu mva niyo baburirwa irengero amagufwa arapima bikaza bikaguhama ikizamurokora ni kimwe niba ari mukuri koko azirinde kujya kuburana bya bindi ngo bansabye ruswa bansabye ibinibi aburane ikintu aregwa gusa agume mu mbibi zacyo n'ugusambanya umwana wagahakana ko atari iki ko atari umwana twabonanye ku itariki 6 z'ukwa mbere mu gihe andega ayavuga ko ari 24 z'ukwa 12 haburi iminsi mike cyane ngo imyaka 18 yuzure kubivuga gusa ntago bihagije kereka kubibonera iki bimenyetso mu rukiko hakora imibare ni iki nibimenyetso bifatika ko rero aho baraye nibo bahazi sibyo aho baraye niho bahazi ikimenyetso cyuko baharaye cyaba mu nyandiko cyangwa hakaboneka batanga buhamya babyemeza n'uwo munsi bakawemeza nicyo cyonyine cyamurokora. Icya kabiri Fridausa agiye akavuga ati koko barampangiye bambwira ko bizagenda gutya kandi ko kuko baba baramubwiye kose nk'uko bivugwa tuvuye ku yindi side tumujeho agasubira mu bushinjacyaha akatanga iyindi version itari yayindi ati ni koko ariko bikaba ari byo ni koko ntabwo ari 24 z'ukwa 12 ni kuri 6 umenye ngo bigomba kuba ari byo koko atari amagambo gusa kubera iki njyewe nshobora nyine kuza nkabeshya ngambiriye ko umuntu ukati imyaka 20 ataha wabibonye turi gushakisha inzira yose yemewe n'amategeko ishoboka yamuvana hari none rero ibyo byose ntibishoboka nawe azaza avuge biba amagambo gusa urukiko rwibaza ikibiteye guhindura ibya mbere wabonye ni ukuvuga ngo rero niba ari roje nyaroje kabisa biragoye nyamirambo kabisa nyamirambo kuhabona roje ikora ibintu bisabwa n'amategeko ibyo byo kwandika
ari ndimbati ntaho azabona mu mboni zanje ukonzi iyo nyamirambo ndimbati ntabwo azahabona na Fridaus igihamya cyuko ari 24 nacyo nta gihari nawe ntiyakibona kandi mu mategeko gushidikanya mu mategeko mpana muri procedure civile penale no kuvuga ngo amategeko yerekeranye iburanisha ry'ibyaha nshinja byaha sibyo gushidikanya birengera uregwa ako kantu konyine gushidikanya ku itariki baryamaniyeho ubwo ndi kugira inama bose kuko ntawe nanze ari ubushinja cyane bugenda buvuga mu magambo gusa muri 24 buzatsindwa ndimba tataye sibyo n'ugushaka supporting evidence zibyo uvuga sibyo abatanga buhamye nabo bagenderwaho igihe urukiko rwakwemera koko ko ibyo bavuze ari ukuri hanyuma hari akantu nshaka kujya mbwira abantu batazi amategeko iyo umuntu akureze mu rukiko akurenganya nyuma bikazagaruka ko bikazagaragara ko akurenganyije ubishatse uramurega hanyuma gahanishwa ibihano bingana nibyo wahanishije cyangwa si byo wasabirwaga bitabujije indishyi z'akababaro zakwiyongeraho abantu rero birwa bahubukira birukanka ngo bagiye kuri libu bagiye kuri libu kandi bazi neza ko bari kubeshyera abantu mwitonde mwitonde ntabwo muzi ibyo mukina nabyo nuko abantu nyine bataza amategeko urumva kubeshyera umuntu icyaha bakamufunga kandi ubizi ko wamubeshyeye nyuma babona ikimenyetso cyerekana ko wamubeshyeye agasubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane cyangwa se kurusubirishamo ingingo nshya iba yabonetse sibyo ko rero ndimbati ashobora kuzagira gutya akagwa ku kadokima kamurengera akakazana ariko nkurikije ukuntu nawe aba yimereye gusa hari yari hazamwigisha ibintu byinshi azabimenya ibyo byose ndi kuvugira hangaha cyanze bikunze afite time ihagije yo kumenya ibyo atamenye mbere sibyo haba hari ikimenyetso cyakurenganura ukakizana usubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane cyangwa se ku mpamvu ukarusubirishamo ingingo nshya hanyuma icyari gatandatu sibyo ubundi kwandika gatandatu wowe urabona nanditse kangahe icyari gatandatu kigahinduka 9 ibyaha bindi byose byari bimuriho bikagaruka kuri wowe kandi iyo bigarutse kuri wowe uhanwa bikomeye cyane abakuri abakunzi ba Gasaro TV njyewe mboneka umunsi ku munsi cyangwa se isaha ku yindi kuri channel yitwa Rerwema Solutions ndaza kumuha pin ya channel yanjye ayishyire none ndabuza kumuha link we ipinning muze kuyibona iyo ushaka nyine kumenya birambuye Rwema Solutions ni muntu ki yakora iki uza kuri channel tukaganira ya wakoze cyane ntacyo zitreye ya murakoze cyane mbifurije kwaguka muri byose no kumenya ko ibintu byahindutse bitakiri bya bindi bitarikiri bya bindi kubimenya gusa mukabona amakuru yuko byahindutse bita bibategurira uko mugomba kwitwara ejo hagiye gukurikira murakoze Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye iyo ni Swatas ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3 amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60% tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine
dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistique ugana hahuze gereza nkuru ya Kigali ku mbuga zacu at swatas no kuri 0787024513. Swatas in your services. GASARO TV.